nicyo babaga bavuga. Iyo umunyarwanda yabaga intwari yahabwaga umudende cyangwa agahabwa imotore, hari n'abacanaga uruti. Intwari n'umuntu wiyemeza ibikorwa by'indashyikirwa, akabikurikirana akabigeraho nta kwireba, habikorera inyungu rusange. Intwari igira umutima ukomeye, ikimika ikiza, ikarwanya ikibaho kiri hose nubwo byayisaba gutanga ubuzima. Inkotanyi zitubwo twananuka nk'umusumari, nubwo babiri bapfa uzasigara azakomeza bohora igihugu. Gukunda igihugu n'ibyikiri imbere, irasanira ubusugire bwacyo, igaharanira ubumwe bw'abagituye n'iterambere ry'icyo gihugu. Intore zirusha intambwe yagize iti uru Rwanda mureba aho rwavuye, twavanye imbaraga z'imbaturamugabo, koko ntawarukanda ngo rukandike kubera ubutwari bw'abanyarwanda. Kwitanga mu byikora, kwigomwa inyungu zayo bwite, guharanira inyungu rusange, ibyanaba ngombwa igahara ubuzima. Kugira ubushishozi ukareba kure, ukagira ubwamamare mu butwari, ibikorwa byose ukora bikabera urugero abandi. Intwari ni umunyakuri, intwari igira ubupfura, intwari ikagira ubumuntu, igakunda abantu byahebuje. Ibyo bikorwa by'indashyikirwa nibyo byaranze imanzi, nibyo byaranze imena, ndetse ni nabyo byaranze ingenzi. Ireka nshimire intwari z'ikirenga, nshimire imanzi muzonzi, ibikorwa by'indashyikirwa n'ubwitange bwazo bwahebuje. Ireka nshimire umusirikare utazwi n'ingabo ihagarariye izindi, zitangiye iki gihugu n'abazakitangira mu bihe bizaza. Generali Majoro Gisafuredi Rwigema uri manzi muzonzi, rugero rwiza rw'ubwitange ku rugamba rwo kubohora uru Rwanda. Uwavuga imena bwacabukira, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yaciye ubuhake, aharanira ubwigenge bw'uru Rwanda. Rwagasana Michel nawe nimena, uwiringiye Imana gatana imena, Niyitegeka Felicite nabo bose bitangiye u Rwanda n'abanyarwanda. Burya kuba intwari ntibisaba imyaka, bisaba umutima ukomeye. Abana b'Inyange batanze urugero, banga kwitandukanya, bati twese turi abanyarwanda. Intwari y'ingayinga imena ikaba inkwakuzi mu gutanga ibitekerezo n'ibikorwa by'ingirakamaro. Uwayivuga imyato hashira imyaka, iyo ni ingenzi. Buri wese nafata injishi ye ku ruhembe rwe, duharanire twese kuzaba intwari, kuko kuba ikigwari i Rwanda kirazira.
u Rwanda